Duhere ku irushanwa ritegerejwe muri iyi weekend muri volleyball, irushanwa ryitwa Kirehe Open. Ni irushanwa rizitabirwa n'amakipe asanzwe akina muri Serie A mu bagabo ndetse no mu bagore. Kugeza ubu ngubu nta mubare uremezwa w'amakipe azitabira, ariko amenshi Uganda nayo afite gahunda yo kuzitabirizo za peri za rege za kavese Kirehe ubwayo. Kone rushanwa ritegurwa na karere ka Kirehe ndetse n'ikipe ya Kirehe yabo muri weekend rwose baraza abanyakire baraza kubona volleyball cyane ko abakinnyi benshi bakubutse mu ikipe y'igihugu haba ndetse n'abakore n'induri kwitoza Kirehe simbizi heruka ku mugani ntaheruka yukamasa heruka ari kamasa ariko baratandukanye iyi Kirehe nayo nubwo itegura irushanwa ese baje kumwishyura Peter Kamasa Kirehe kwishyuye ko yavuye yo bamwe mu bwatsi bwinshi cyane tukwishyurize skoro bari bamuri mu hafi miliyoni 6 kare akarere ko kwa Kazungu Clever gakwiye kuba kishyura ariko icyo numvise ngo gashaka kujyamo nk'amezi nk'atanu ariko kakaza yakwishyurira rimwe burya nicyo numvise numva ngo Kirehe ntijya yambura ariko nayo ngo amezi ashobora kuba menshi ariko bakaza yakwishyurira rimwe nabyo gutinza abantu rero bagira ngo ntabwo twabishimye niho waba uzishyura umuntu ukwiye kumwishyura ikipe yabo yigeze mu mwaka adahembwa yabaho gute ikipe yabo yigeze kugira imbaraga ariko nayo igenda ibaho ubundi ukabona imeze nk'itariho ubundi kaza ukabona Kirehe FC nigaruka izagaruka idafite ibyo bibazo rwose ntabwo wabona umusaruro udahembera igihe abakinnyi hari impano nyinshi ukeneye ko unatunga abatoza bakomeye ukeneye kujya ubahereza ibyo bagomba rwose kandi ukayibahera igihe kuko nta karere kadafite ubushobozi bwahemba abatoza n'abakinnyi nta n'umutoza uremereye wajya ahantu badahemba mu bushobozi bw'akarere ibyo ni ibintu byoroshye kukarere cyangwa se bafate kimwe aho kugira ngo batunge ikipe ya volleyball iregetse n'iya football iregetse bafate imbaraga bazishyire mu ikipe imwe ntibiruta akazu niba ari volleyball babona bafite imbaraga kandi byarabonaniye none se ubu football hari imwe bafate ihari idahari ndetse mu division idahembwa niba rero uyu munsi bayikureho bakabaye tuvuga ngo ikomeye ni volleyball nayo iracumbagira irarereze rwose ubwo rero bibaye ko ari uguhitamo kimwe nahitamo umupira w'amaguru ariko uyu murongo wakabaye uw'uturere twose muri rusange kubera ko Kirehe n'ubundi amafaranga naza ntabwo yishyurwa n'umuntu ntabwo ari perezida wa ekipe ya Kirehe cyangwa se umucuruzi runaka ni amafaranga n'ubundi baba bategereje gukama mu karere niba leta y'u Rwanda yaravuze ngo umupira w'amaguru ujye mu turere kugira ngo wenda bibe mobilisation nubwo ku ruhande rumwe wenda bamwe batabikunda ubwo ndavuga bamwe mu bakunzi b'amakipe ntibanabiyibonemo niba leta yarafashe uwo murongo ikawushyiraho nibashake n'uburyo bashyiraho itegeko ku bayobozi b'uturere dutandukanye kugira ngo amafaranga y'amakipe y'uturere yose ajye abonekera icyarimwe n'ibinaba ngombwa abakinnyi babandike nk'abakozi b'uturere nubwo abayobozi b'uturere bavuga ngo n'abafatanyabikorwa nta muyobozi n'umwe nzi nta wajyahari ngo azamure ikiganza ngo avuge ngo amafaranga yatanze nari we ntazayakurikirana Trump arayatanga ariko agategereza ko karere ka Musanze kashyiramo kugira ngo akure mayo Shema Fabrice Mpamvu yeguye muri Kigali nta yindi yatanze fakturi ya miliyoni 100 ya spendings arababwira ngo niba mutanyishyuye niba tutari bujyane mu murongo nge ndegura ni ukuvuga ngo mu yandi magambo kubera ko amakipe yavuyeho abaturage bibonagamo bamwe mu bari bafite amafaranga bashoragamo ingero mu karere ka Muhanga barakubwira ngo impamvu batagishora amafaranga nuko babaga bari inyuma y'ikipe bita flash yabo bagatanga amafaranga ikipe bita flash bayikuraho bashyiraho iyo bita Muhanga icyo gihe niba yabaye Muhanga biragoye ko abaturage bakwibona muri ya Muhanga niyo mpamvu akarere gasabwa gutanga buri kimwe cyose ikipe bita Mukungwa yavuyeho n'andi makipe atandukanye ni umurongo mwiza pe wafashwe ntacyo utwaye ariko nanone utu turere ntitukayoborwa n'abantu baza kunaniza amakipe baza no kugora abayobozi bateretse aho ngaho impamvu ubona Gahigi uyu munsi bidashobora kumuraza inshinga ngo avuge ngo Bugesera ntiyahembye cyangwa yahembwe Gahigi nta faranga rimuva ku mufuka ni amafaranga y'akarere ka Bugesera umuyobozi wa Huye niyo mpamvu nabonye n'ibitangazamakuru bivuga ko uyu muyobozi wa Mukura ashobora kuba yavuyeho kubera iki ntabwo yaje muri Mukura nk'umuntu ukunda Mukura yaje nk'umuntu uhagararira akarere yabavuyeho ataranaza
niba koko ari umurongo leta yiyemeje mubwira abo bantu bayoboye uturere ngo murekure amafaranga yaho makipe ya football volley basket n'andi atandukanye niba ikipe ari y'akarere ka Gisagara Gisagara nitanga kuko ari nigatanga amafaranga kugiye Gisagara ibintu bitabaye ibyo abantu bazagenda baseta ibirenge bibi ari ibyo ngibyo niyo mpamvu uturere aho kugira ngo duhinde kutwa umupira w'amaguru dukina umupira nyawo ujya kumva ngo akarere kanaka gahagarariye ikipe runaka muri otane gahagarariye ikipe Rayon Sports mu murongo uyu n'uyu usanga nyine ni ibintu bidapanze neza niyo mpamvu ariko muri kuri kirehe nubwo amafaranga azakira habaye ahubwo nibutse ko inama yaguye y'ubuyobozi bw'intara y'iburasirazuba iheruka kuba yagiye ifata uturere tugahuza amaboko none tugashyigikira ikipe imwe muri rugo rw'akarere ka Gatsibo na Nyagatare byahujwe so guhuzwa komite ahubwo tuzajya dufatanya amafaranga bayashyire mu ikipe ya ya Sunrise no bafata karere ka Rwamagana na Kayonza baravuga bati mwebwe amafaranga muzajya muyashyira mu ikipe yitwa Muhazi United niyo mpamvu bayihinduriye izina mperuka rero na karere ka Kirehe nako baragahuje na Kangoma baravuga bati mureke dukomeze ikipe imwe yitwa Etoile de l'Est bishya bishyira ku iyo Kirehe yose mwavugaga yohubwo isa nkaho izavaho ubwo rero twavugaga tuti wenda niba ivuyeho iya volleyball byibuze bagire batya uko bazayisagurira bayikomeze hari inama y'inteko rusange ya Ferwafa nigeze kwitabira muna ntungirira urutoki wari perezida wa Kirehe wagiye muri komite ya Etoile de l'Est yamaye nka numva nibyo birashyabishyira so ubwo rero twari tubikomoje ku irushanwa rya volleyball riri buze kuba muri iyi weekend ni iminsi ibiri kuwa gatandatu no ku cyumweru muri mu bagabo ndetse n'abagore amakipe mu cyiciro cya mbere niyo azarikina gusa ubwo rero abanyakirehe volleyball banakunda volleyball ari benshi cyane twizere ko muri weekend muzagaragara ku bibuga muri benshi ndetse ubwo n'abanyakigali bashobora kuzaba baberekeje wenda bakunda volleyball tuzakomeza kuri bakurikiranira hanyuma reka tuvuge gato kuri Champions League uyu munsi nibwo urugendo ruri buze gutangira ku makipe nka za Man City zitangira kudefanda igikombe yatwaye nibwo uyu munsi matches ziri buze gukinwa za mbere so yego uyu munsi rero wenda baduhe gahunda yose uko imeze fixtures ikipe ya Feyenoord mu itsinda A iraza kwakira Celtic saa tatu muri iryo tsinda Lazio yakira Atletico Madrid mu itsinda F AC Milan iraza kuhakira Newcastle United Paris Saint Germain ikine n'ikipe ya Borussia Dortmund murayibona gahunda yose irambuye harimo match ebyiri za saa 12:45 yego AC Milan ikina n'ikipe Newcastle Young Boys Bern iraza kubikira n'ikipe Leipzig ya match hanga ikomeye twavuga se ni Peje na Borussia Peje na Dortmund ari kwitwa Red Star Belgrade iraza gutsindwa bitari munsi ya bitanu kuko guhura na Man City dafite De Bruyne attention ayo bigani Man City igendera ku mukinnyi umwe kwisi ntabwo igendera ku mukinnyi umwe ariko numwe mu bakinnyi De Bruyne se ni utsinda numwe mu ishyiga rikomeye cyane wa muntu reka da none se ahavunikire bitsinze ahavunikire amaze gutsinda match eshanu aratsinda ariko batsinda gute bitatu kimwe bitanu uyu wimbwira ngo gute ariko si wirebe iyi match ejo bundi kazungu reba mbere yaho byagenze Man City irakomeye si Man City igendera kuri De Bruyne irakomeye cyane pe ukavuga ibitego bitanu so bwa mbere kandi barabitsinze fura iyi kipe yitwa ngo iki iyi kipe yitwa Red Star Belgrade Crvena Zvezda niyo muri Serbia nta mukinnyi ifite wenda nguye ngo ejo tuzaba turi hano City nishobora gutsinda iyo rero wenda ni prediction kubera ko nzi ko imbaraga ifite n'ubu kipe buto yihuye nabwira buhutaza niko pepe rumwe niyo bagiye guhura pepe aragukubita akakubabaza jyewe ejo tuzaza hano nkubwira nti nibitatu kuzamura gutsinda Man City izatsinda gutsinda Man City iraza gutsinda ariko ibitego bitanu byo sinapfa kubyemeza nicyo nari mvuze gusa ntibikuraho ko ikipe ya Man City nyine kuba idafite umuntu bita De Bruyne nabonye ifite n'abakinnyi benshi cyane bari hanze ba John Stones ni benshi nabonye ifite akavagari kuko nibajije uburyo kino gipeti bavanye mu gihugu cyo kigipeti cy'ikibirige bakita Jeremy Doku uburyo yabanje mu kibuga muri Rennes none ndebye ndesanga
abakinnyi benshi benshi cyane bari hanze ba Man City abafite imvune abafite iki bakinnyi bagera nko kuri 5 ni batari 6 ndumva narabirebye nsanga nabakinnyi menshi bageze icyo kibazo cy'imvune gusa ni match byo umuntu yavuga tatinya kuvuga ko yibuze korera ikipe ya Man City kuri Dortmund nako kuri PSG impamvu nabwo tuvuga ngo irakomeye ni PSG ubu ngo bisigaranye izina rimwe bitakirana na Mbappé ryonyine hayandi mazina ari madasanzwe niyo mpamvu tuvuga ngo nawe uri gukinanye na meze iraho ni nayo mpamvu Mbappé afite akazi gakomeye nubwo bagiye batuka Messi bagatuka umuntu bita Mbappé ngira ngo Mbappé numva ari Neymar wakoranye ikiganiro n'itangazamakuru ageze iryo yaravuga ngo twabaga mu kuzimu twari ahantu hameze nko mu kuzimu kubera uburyo badufataga n'uburyo batatwubahaga nge n'umuntu bita Lionel Messi ariko benshi bakavuga ko ahanini umuntu bita Mbappé we byamunyuraga kubera ko Mbappé yashakaga kubakirwa ubwo nawe rero akomba kugira ibyagaragaza so nakubwiraga bavunitse De Bruyne afite ikibazo cy'imvune Jack Grealish nawe nuko Mateo Kovacic uwo bita John Stones ndetse n'uwo bita Zaki Stephen aba ngaba n'abakinnyi ba Man City bari hanze bivuze ngo nubwo ifite squad nziza ariko ntibikuraho ko kubura bamwe mu bakinnyi ngenderwaho cyane cyane kuri De Bruyne Grealish n'umuntu bita John Stones ubwo abahari bagomba gukora akazi gakomeye Champions League nanabonye izabera Wembley. Finali izabera Wembley mu gihugu cy'Ubwongereza. Finali ni Wembley. Tariki ya mbere kuri kwa 6/6/2024. Nibwo finali izabikazabera mu gihugu cy'Ubwongereza. Niba Man City yarageze finali y'ubushize kanagitwara ubwo makipe y'Ubwongereza harimo gutumurana ko udasanzwe kuri ekipe bita Newcastle bagomba gushaka byibura uri buze kudefenda icyo gikombe mu rugo. Ibaze Champions League finali bereye mu Bwongereza nta kipe yabo yagezeyo. Yaba ari hataye. Yaba ari ibindi bindi. Gusa amahirwe menshi barahabwa amahirwe kubera ko mu yandi mashampiyona ntabwo bahagaze neza. Zare yarabona imbaraga zabo zaragabanutse. Mu Butaliyani nuko, Paris Saint-Germain nuko. Muri Ferwasi inkundura yo kwegurira komeje wari Vice President wa mbere Karangwa François yamaze kwegura ku mirimo ye. So kweguzwa se buriye kugira ngo hajye komite nshya aba yabisabwe kabishyira mu bikorwa Karangwa François ntabwo ari ibintu turi buze kuvugaho byinshi niba nkuranga aragiye perezida akaba aragiye SG akaba yaregujwe vice perezida wa mbere akaba agiye ubwo ahubwo n'abandi amubonye dore n'uyu mugabo wagaragaraga bitari kenshi yabaye huye cyane muri ya kipe bita sese ndumva nubwo no kugira ngo bashaka uburyo bajyamo abandi bashya komite nshyashya tegure irushanwa ry'isi championnat y'isi so itegure ariko n'andi marushanwa by the way